Pasa por encima Neymar. Messi, pega Messi. ¡Qué golazo de Leo Messi! Que convierte el tiro libre directo en una obra de arte que Kasper Schmeichel solo puede observar. Messi skips past one, skips past two. Neymar, Messi, 1-0. Well, those two link up so well. They have all season, and that's just another example of the telepathy between those two players. Brilliantly done. The pass right on Messi's toe, and it's 1-0 for PSG within 5 minutes. Twamenye kubera ibyo yakoze mu kibuga, twamenye kubera impano itangaje, twamenye kubera imbaraga nyinshi yabishyizemo, kandi kugeza kuri uyu munsi benshi muri twe turamuzi kandi turanamukunda. Hari ibyo tugarukaho mu rugendo rwe, ntabwo twitsa cyane ku byo yakoreye mu kibuga, kuko ibyo akora byo tubabwira umunsi ku wundi. Muri uru rugendo tugaruka kuri bya bintu utamenye ko yabayeho kuva ahandi kugeza ubu. Hari byinshi udakwiriye gucikwa kugira ngo umenye we wanyawe. Akaguru ke k'ibumoso ntawe utishimira kabona kariho umupira, keretse bamwe baba babibona mu bundi buryo, aba bandi basebyanya. Uru rugendo ni urw'umugabo w'umunyamateka, urugendo rw'umugabo w'igihangange, urugendo rw'umugabo w'umutsinzi. Iyi ngiyi ni impano Rurema yihereye abakunzi b'umupira w'amaguru muri iki kinyejana turimo, kuko nitwe twagize amahirwe yo kumubona aconga ruhago. Yitwa Lionel Messi. Uyu nguyu niwe tugiye kugarukaho uyu munsi. Bahaye ikaze. Yitwa Lionel Andreas Messi. Ni umugabo avutse ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'1987. Avukira i Rosario mu gihugu cya Argentine. Ni umwana wa gatatu mu bana bane bavukana kuri se na nyina, aho nyina yitwaga Celia Pucitini, aho nyina yakoraga akazi ko gukora amasuku, hamwe na papa we witwaga George Messi. Uyu mugabo we yakoraga akazi ko kuhira imyaka mu gihugu cya Argentine, ariko akabifatanya no gutoza ikipe y'abana bakiri batoya, kandi yabikoraga kubera kubikunda gusa. Lionel Messi ufite amaraso y'Abataliyani n'Abanya-Argentine, ndetse na nyina w'Umutaliyani wuzuye, ariko se wa Messi na nyina wa Messi bakaba barahuriye i Rosario. Uyu muhungu yakuriye i Rosario iruhande rw'abakuru be babiri, ari we Matias Messi ndetse na Rodrigo Messi, hamwe na mushiki we muto umukurikira witwa Maria Sol Messi. Ubwo yari akiri umwana w'imyaka 4 gusa, nibwo nyirakuru witwa Celia yavumbuye ko umwana afite impano idasanzwe yo gukina cyangwa se yo guconga ruhago. Nyirakuru wa Messi niwe muntu washakaga ko abona umuhungu we aconga ruhago. Niwe wafashe ya mbere ajyana Messi mu ishuri ryigisha umupira w'amaguru. Iryo shuri ryitwaga Dandoila Football Academy. Uyu mubyeyi yafashe ya mbere abwira ababyeyi ba Messi ko bagomba kumushakira inkweto zo gukinana. Abonye bigoye ababyeyi be kumushakira inkweto, yifashisha umutoza wamutozaga muri ekipe yamujyanyemo, maze ngo abe ari we ubimushakira. Umutoza wa mbere watoje Lionel Messi ni umusaza witwa Salvador Aparicio. Uyu musaza niwe wamutoje ku nshuro ya mbere Lionel Messi akina umupira mu gihugu cya Argentine. Umunsi wa mbere umupira umugira iruhande, yarawurebye arawurekura, yarakomeje, umupira urongera uramugarukira, nanone arawufata awushyira ku kirenge cye cy'ibumoso. Yayoboye umupira ndetse atangira kwirukanka, ndetse anawuzengurukana ikibuga cyose. Yacengaga buri wese wamuzaga iruhande. Nanjye ubwo nkasakuza ni shota, ariko yari mutoya ntabwo yari kubishobora. Kuva ubwo yabaye umwe mu bagize ikipe yanjye, ndetse nyuma gato aza no kujya mu ikipe yindi yisumbuyeho
kuri iyo yanjye. Nibyo yatsindaga ibitego biri hagati ya 6 na 7 muri buri mukino. Sinavuga ko ari njye wamuvumbuye, ariko ni njye wa mbere wamushyize mu kibuga. Uyu mukecuru yatabarutse igihe Lionel Messi yari afite imyaka 4 y'amavuko. Ngiyi impamvu Lionel Messi kugeza na n'uyu munsi iyo atsinze igitego azamura intoki ze cyangwa se ibiganza bye agatunga mu kirere, aba ari mu buryo bwo kubitura nyirakuru witabye Imana, amutura icyo gitego akimwereka ko amuzirikana kandi ibyo akora bikorera we. Lionel Messi, umwana wanze gukura. Nyuma y'igihe gitoya nyirakuru wa Messi yapfuye, nibwo ababyeyi be babonye ko Lionel Messi adakura, kuko babonaga atareshya n'abandi bagenzi be. Cyari ikibazo gikomeye kandi cyagombaga kwitabwaho. Nibwo guhita bamujyana kwa muganga igitaraganya ngo barebe ese afite ikihe kibazo. Basanga umwana yavukanye ikibazo cyo kubura hormone ariyo yitwa thyroid hormone. Iyi ni imisemburo y'umubiri wa buri muntu wese imufasha kwaguka k'umubiri, ariko umuntu akaguka bitewe n'imisemburo n'ingano iba mu mubiri we. Umudokiteri wavuye Lionel Messi yababwiye ko kugira ngo afashe umuhungu wabo gukura ari uko bakagombye kuba bishyura amadolari 1,500 ya buri kwezi. Aya ngaya ni hafi 1,500,000 by'amanyarwanda bagombaga kujya bamuha mu kwezi muri icyo gihe. Ubwo hari mu mwaka w'1997, 1998. Ntabwo se wa Lionel Messi yari afite ubushobozi bwo kwishyura amafaranga buri kwezi y'uyu mwana. Gusa yaramaze kujya mu ikipe yitwa New Ox Boys. Iyi kipe yari yemeye kuzamutangira make, ndetse na se umubyara agashakira ahandi. Gusa ko ntawe yari kuyakura, yahisemo kubireka ahubwo akomeza gushakira. Uyu muryango wagize amahirwe abasikauti b'ikipe ya River Plate yo mu gihugu cya Argentine baramubenguka, ariko nabo ntibyatinze baje kumubenguka kubera iyi mpamvu. Abagabo batekereje ko baba bavuze uyu musore, ariko basanga amafaranga ari menshi, ndetse bahitamo kumwihorera. Umunsi warageze, amahirwe araza, ibyishimo ndetse nabyo biraza. Batangira kwizera ko ubuzima bwa Messi ushobora kuba bugiye guhinduka. FC Barcelona, ubwo Messi yari afite ikibazo cy'uburwayi bwo kugwingira, hari umuganga witwa Diego Schwarzenegger. Uyu nguyu niwe witayeho Messi ku burwayi bwe bwose kuva ageze mu mujyi wa Barcelona. Mu gihe nibazaga ko ashobora gukura ku buryo akina umupira w'amaguru, najyaga amubwira ko agiye kuba muremure ndetse agasumba Maradona. Yari abizi ko ari mugufi, kuko bimugoye kuzabasha gukina n'ubwo bugufi. Iyi kipe niyo yaje kuzanzahura ubuzima bw'umwana wari uri mu mazi abira, wari ufite impano itangaje muri we. Uyu mwana akimara kugera mu ikipe ya FC Barcelona, yahasanze umuyobozi witwa Charlie Lisachi. Yasanze bamubwiye ko hari umwana ugiye kuza mu ikipe ya FC Barcelona y'abakiri batoya, ufite impano itangaje kurusha ikirangirire Diego Maradona, ariko nanone bamubwira ijambo yuko uyu mwana atajya kura. Uyu mugabo yanze kwirwa afata icyemezo cy'amahofre kugira ngo bajye kumusinyisha mu gihugu cya Argentine, ahubwo asaba ko Lionel Messi yaza mu gihugu cya Espagne. Lionel Messi ndetse na se witwa George Messi bafashe umwanzuro wo kuza mu gihugu cya Espagne banyuze mu nyanja Atlantique. Bakimara kugera i Catalonia, Lionel Messi yashyizwe mu kibuga na Charlie Lisachi kugira ngo abanze amusuzume anamurebe uko yamubonaga. Uko umwana ari mugufi, yabonaga atashobora gukina na bagenzi be. Afata umupira wa mbere, Lionel Messi umupira ukoresha icyo ashaka. Dore umuvuduko, dore amacenga, dore amayeri mu kibuga. Charlie Lisachi amaze kubona ibi bintu ntago yigeze atekereza kabiri. Wari uzi ko
amasezerano ya Lionel Messi yasinye ku rupapuro rwera rwo kuba yaba muri Barcelona. Amasezerano yasinyiye mu gihugu cya Espagne mu mujyi wa Barcelona, muri resitora imwe bari bagiye kwiyakiriramo yari Lionel Messi ari kumwe na George Messi ndetse na Charles Sachi. Batse runo rupapuro rw'isuku twebwe dusanzwe tuzi nka serviette, akaba ari narwo uyu mugabo Charles Sachi yanditseho anasinyaho ko uyu Lionel Messi asinye mu ikipe ya FC Barcelona kandi ko bemeye no kuzamuvuza mpaka akize. Ntago Messi yashoboraga kuba mu gihugu cya Espagne wenyine, byabaye ngombwa ko na George Messi nawe agumana n'uyu mwana kugira ngo ajye yamuba hafi, kuko yari na se uwamubyaraga. Lionel Messi aba yinjiye muri FC Barcelona mw'ubwo buryo. Mbibutsa ko ari urugendo rw'ubuzima bwa Lionel Messi turi kuganiraho. Ubwo yari ari mu ishuri ry'umupira w'amaguru mu ikipe ya FC Barcelona, Lionel Messi yari umwana ucecetse cyane udapfa kuganira na bagenzi be ibintu byinshi. Yatangiye kwigaragaza nk'umukinnyi udasanzwe kuva muri akademi, ndetse amacenga ye batangira kuyumva. Yakoraga imyitozo hamwe n'abandi ku manywa ndetse nijoro, akajya guterwa inshinge zo kumwongerera ya misemburo yari yaratumye adakura, kuko niyo yagombaga kumufasha gukura. Bakomeje kumutera izo nshinge kugira ngo arambuke, maze nyuma y'imyaka 3 nibwo Lionel Messi yagize uburebure buhagije bw'umubiri we, nubwo kugeza kuri uyu munsi ari umwe mu bakinnyi bagufi bakina umupira w'amaguru, ariko ntago agifite bwa burwayi bwo kugwingira. Uyu musore yagarutse ku murongo amaze kugira imyaka 16 y'amavuko, ahari mu mwaka wa 2003. Muri uyu mwaka kandi nibwo Lionel Messi yakinnye umukino we wa mbere mu ikipe y'abakuru. Hari mu mukino wa gicuti bakinagamo na ikipe ya FC Porto yatozwaga na Jose Mourinho. Urwego yagaragaje mu iyo kipe cyangwa se mu mukino rwatumye abanyamakuru batangira kumuvugaho cyane ndetse batangira kumwandika. Bamwe bati mensiya w'umupira w'amaguru yabonetse, abandi bati nguyu umwami wa ruhago isi yari imaze imyaka itegereje, abandi nabo bati habayeho amabonekerwa mashya mu mupira w'amaguru. Byose byari kubera Lionel Messi. Muri Barcelona habagamo Ronaldinho, niwe wari umusitari, buri match yabaga Barcelona niwe wavugwaga, ariko yatunguwe no kubona nta mutwe n'umwe w'ikinyamakuru wamwanditseho. Impande zose zagarukaga ku izina rimwe, iburyo banditse Lionel, ibumoso banditse Messi. Iki ni kimwe mu bintu byatumye Ronaldinho arema ubushuti we hagati ye na Messi, kuko amaje kubona ko nyiri ibintu yamaje kugera mu bwatsi bwe. Urugendo rwa Lionel Messi rwo kuba icyamamare no kumenywa na bose ruba rutangiriye aho. Kariyeri ya Lionel Messi muri ekipe ya FC Barcelona ntabwo ari ikintu ushobora kwicara ngo usobanure umunsi umwe, kuko ibyo yakoze ubwabyo birahagije kugira ngo byivugire. Kugera muri sezon ya 2008-2009 yahawe amasezerano mashya amugira umukinnyi wa mbere uhembwa menshi muri FC Barcelona. Iki gihe agiye kujya ahabwa miliyoni 7,800 yose y'amayero, angana n'135 by'amayero bya buri cyumweru. Muri uyu mwaka kandi yafashe FC Barcelona gutwara ibikombe 3 mu mwaka umwe. Bwari ubwa mbere FC Barcelona ibikoze mu mateka yayo. Iterambere mu guconga ruhago ryakomeje mu gutwara ibikombe ku giti cye, kuko yari amaje kwereka isi dutuyeho kari umukinnyi uhambaye kandi ugitangaza. Ubwo yari afite imyaka 22 y'amavuko nibwo Lionel Messi yatwaye Ballon d'Or ya mbere. Ibyakurikiyeho byose byabaye amateka yivugira. Mbibutsa ko tukiri ku rugendo rwa Lionel Messi. Uyu munsi turi kugaruka kuri Lionel Messi, umwe mu bagabo bakoze amateka ahambaye ku isi dutuyeho, kandi ndetse na n'uyu munsi aracyakora kandi aracyivugira. Uru rugendo rwe nacyita nk'igitabo kigizwe n'amapaji menshi atandukanye, kandi nayo yanditseho ibintu bitandukanye.
Ibi byose biteye amatsiko kubimenya. Lionel Messi tujye no mu gice cyo mu rugendo rwe ari mu rukundo. Mbahaye ikaze no muri iyi si y'urukundo ya Lionel Messi. Lionel Messi afite umukunzi umwe yagize mu buzima bwe. Uyu mugabo ntazi kubendwa uko bisa, kuko yashatse gukunda ku nshuro ye ya mbere, ni nawe bakomezanyije kugezana n'uyu munsi. Uyu ndetse ni nawe ubu wabaye mama w'abana be cyangwa se umugore we, akaba yitwa Antonella Locuzo. Couple niyo yaciye agego kuko bamenyanye Lionel Messi afite imyaka 5 y'amavuko, naho umugore we afite imyaka 4. Nyuma y'imyaka 8 bamenyanye nibwo Lionel Messi yahuye na mubyara wa Locuzo ariwe mugore wa Lionel Messi, aba ndetse bahise baba inshuti magara kugezana n'uyu munsi. Uyu ni umugabo witwa Lucas Scaglia. Uko umunsi wagendaga wiyongera niko urukundo rwari hagati y'abagabo rwakomezaga kugenda rwiyongera, ariko na Messi yari amaje kuza mu gihugu cya Espagne. Ubwo uyu mugabo yamaje kugira amafaranga menshi mu mwaka wa 2008, nibwo yatumye umukunzi we kugira ngo ave mu gihugu cya Argentine amusange muri Espagne kugira ngo ariho bakomezanya. Igisobanuro cy'urukundo nyarwo, umwana wavuye muri Argentine akiri mutoya cyane ndetse agakora icyamuzanye mu gihugu cya Espagne, atibagiye ko yasize umukunzi we muri Argentine, ariko ibyo yakoze byose ntiyibagirwa ko yasize urubavu rwe muri Argentine. Mu mwaka wa 2017 ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu, nibwo Lionel Messi ndetse n'umugore bakoze ubukwe bw'igitangaza. Ubukwe bagiye kubukorera ku ivuko ry'iwabo i Rosario, aho ababyeyi babo bavuka. Babukora ubukwe bari bafitanye abana babiri, Thiago Messi Locuzo yavutse ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka wa 2012, na Matteo Messi Locuzo yavutse tariki ya 15 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka wa 2015. Nyuma y'umwaka umwe gusa bakoze ubukwe, bahise bibaruka undi mwana wabo wa gatatu w'umuhungu, bahise bamwita Chilo Messi Locuzo. Uyu we yavutse ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 3 mu mwaka wa 2018. Lionel Messi yavutse mu muryango w'abana 6, 4 bavukana ndetse n'ababyeyi babo 2. Ise twa George Messi ubwo yavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1958. Haruguru nakuye ko yakoraga akazi ko kuhira imyaka muri Argentine, abifatanyije no gutoza ikipe y'abakiri batoya muri Argentine, aho yabikoraga muri karagace ka Rosario. Umugabo yafashe icyemezo cyo kurengera inyungu za Lionel Messi. Niwe muntu wakoreye aka kazi Lionel Messi kugeza n'uyu munsi niwe ukigakora. Nyina wa Lionel Messi we ni umubyeyi witwa Celia Pukutini. Yafataga umwanya agakora akazi ko gukora amasuku bakamwishyura, ubundi agafata umwanya wo kwita ku rubyaro rwe, cyane cyane umwana w'umukobwa. Bakuru ba Messi yaba Rodrigo Messi ndetse na Matias Messi ni abantu babaye hafi ya Lionel Messi mu bwana bwe cyane, kuko nibo batangiye bakinana umupira nawe. Imfura yabo yitwa Rodrigo Messi kugeza uyu munsi afite imyaka 40 y'amavuko. Uyu nguyu niwe ufite inshingano zo gukurikirana ubuzima bwa Lionel Messi, ariko cyane cyane akaba ari ushinzwe gucuruza ndetse no kwamamaza isura ye, mu gihe uwitwa Matias Messi we kuri ubu we afite imyaka 38 y'amavuko. Uyu we kugeza n'uyu munsi ni umukinnyi wa ruhago wabigize umwuga, ariko akaba afite imiryango yashinzwe na Lionel Messi, kandi Messi afite mushiki we witwa Maria Sol Messi. Kuva ari we mukobwa bavukana kandi bikiyongera ko ari nawe bucura bw'iwabo, byatumye uyu mwana w'umukobwa yitabwaho ndetse anateteshwa bimwe bidasanzwe. Lionel Messi agira amazina 2 tubyinirira amaranye igihe kirekire, yaba izina rya Messi Dona ndetse n'irya La Pulga. Reka duhere ku izina rya Messi Dona. Iri zina yarihimbwe ubwo yatsindaga igitego cy'akataraboneka mu ikipe ya Getafe mu mwaka wa 2007 mu mukino wa 1/2 cya Copa del Rey. Ushobora kuba utari kwibuka iki gitego, ariko reka gikwibutse neza. Hashize imyaka myinshi itambutse utangiye kureba amashusho ya Lionel Messi ndetse hagaragaza ibitego yagiye atsinda, ariko waba wibuka amashusho twigeze kureba mu minsi yashize agaragaza uyu musore ahabwa umupira mu kibuga hagati, yambara nimero 19 mu mugongo,
ahabwa umupira na kapiteni wa FC Barcelona witwa Xavi Hernandez. Icyo gihe Lionel Messi yawumuhereje ari ku ruhande rw'iburyo, bakinaga n'ikipe ya Getafe. Icyo gihe ikipe ya Getafe yari yambaye imyenda y'icyatsi cyerurutse. Lionel Messi yafashe umupira acenga uwa mbere ku ruhande rw'iburyo, acenga uwa kabiri, arirukanka cyane, acenga uwa gatatu, ndetse acenga n'uwa kane, acenga n'umunyezamu. Umupira wenda kurenga, yarahindukiye arawutera, umupira ujya mu izamu. Niba wibuka iri shusho neza, ushobora kugira emosiyo bitewe n'ibyo Lionel Messi yakoze icyo gihe. Yatsinze igitego cy'igitangaza, gisa neza nicyo Maradona yigeze gutsinda ikipe y'igihugu y'Ubwongereza ubwo bari mu mukino w'igikombe cy'isi cy'umwaka w'1986. Iki gikombe cyabereye mu gihugu cya Mexique. Nawe Maradona yatsinze abakinnyi bari mu kibuga hagati, yazamukanye umupira yirukanka acenga arongera acenga kugeza acenze n'umunyezamu, ubundi atsinda igitego. Ko byakozwe na Maradona, abafashe izina Dona baryongera ku izina Messi, ubundi yitwa Messi Dona, bamuha izina rya Maradona. Irindi zina yahawe ni izina rya La Pulga. Iri zina riri mu rurimi rw'Icyesipanyol, ubundi Pulga mu Kinyarwanda ni isazi. Iyi musanzwe mumenyereye. Ese Lionel Messi kuki bamwise isazi? Ahangaha bashaka kuvuga ko Lionel Messi ari nk'isazi, kuko nk'uko tubizi isazi bigorana kuba babasha kuyifata, ari nako bigorana gufata Lionel Messi ari mu kibuga. Kugeza uyu munsi n'umwe mu bakinnyi bahawe izina ryitwa The Goat. Izina ry'impine bisobanuye ijambo the greatest of all the time, cyangwa se mu rurimi rw'Ikinyarwanda umukinnyi mwiza w'ibihe byose. Uyu mugabo kandi agira amatatuwaje menshi ku mubiri we, kandi aya matatuwaje yose afite ubusobanuro bwayo. Mbibutsa ko tukiganira ku buzima nyabwo bwa Lionel Messi igihangange mu mupira w'amaguru. Lionel Messi ni umwe mu bakinnyi bagira amatatuwaje menshi ku mubiri wabo, kandi yose afite ubusobanuro. Kugira ngo dusobanukirwe tatuwaje ziri ku mubiri wa Lionel Messi n'icyo zivuga, reka duhere ku yafite ku gice cyo hejuru cyo mu mugongo. Iyi ni tatuwaje isobanura umubano wa Lionel Messi agirana na nyina umubyara. Yashyizeho ashaka kugaragaza umubano mwiza afitanye na nyina n'uburyo amukunda, ndetse n'urukundo uko rungana amukunda. Afite n'indi tatuwaje ku kaboko ke k'iburyo iri mu ishusho ya Yezu, cyangwa se Yesu biterwa nuko umwita. Uyu muhungu Messi akaba asengera mu idini rya Katolike, agaragaza ko mu byo akora byose ashyira imbere Imana, ariko akayizerera mwana wayo Yezu, cyangwa se Yesu, cyangwa se Yezu Kristo. Iyi shusho imeze neza nk'iri muri kiliziya y'Abaromani ibarizwa mu mujyi wa Barcelona, ndetse bavuga ko ajya kwishyiraho ari naho yayikopeye. Akagira ndetse n'indi tatuwaje ishushanyijeho ururabo. Ururabo ni igihingwa gishobora gukura isaha ku yindi, ndetse n'umunota ku wundi. Umugabo yashaka kugaragaza ko uko ururabo rukura ariko n'impano y'umuntu irushaho gukura, kandi igakurira ahantu aho ariho hose. Igice kinini cy'ukuguru kwa Lionel Messi ntabwo ushobora kubona ibara ry'umubiri we bitewe na tatuwaje nyinshi ziriho. Biranagoye kandi kubasha kubona ibyanditseho. Icyakora iyo witegereje neza, ikigaragara cyane ni umubare nimero 10 ushushanyije cyangwa se wanditse kuri aka kaguru. Lionel Messi, umugabo utangaje ukunzwe n'amamiliyoni menshi y'abatuye isi kubera impano ifitemo yo guconga ruhago, ndetse no gutsinda ibitego by'akataraboneka by'igitangaza. Hejuru y'ibyo kandi Lionel Messi ni umugabo uca bugufi cyane, umugabo usabana na benshi. Nubwo bavuga ko umugabo yari mu kibuga adakina kugira ngo amenyekane, uyu mugabo iyo ari mu kibuga avuga ko akina kugira ngo atamenyekane, ahubwo akina nk'uwikinira. Yagize uruhare mu guhindura isi abinyujije mu gukina umupira w'amaguru, abinyujije mu muryango yise Lionel Messi
Foundation. Nyuma y'ibyo akora kubera ruhago, Messi ni umubyeyi mwiza w'abana be ndetse akaba mwiza ku mugore we, umugabo wavukiye kuba icyamamare, umugabo w'umunyabigwi, umugabo utazibagirana kuri iyi si kubera impano ye ndetse n'ibyo yayikoresheje. Nyiri ibikombe, nyiri imidari yitwa Lionel Messi. Ndagushimiye cyane kuko wabanye nanjye kuri uyu munsi, ndagushimiye cyane ko wari wahisemo ko tugaruka kuri uyu mugabo. Mbibutsa ko ubutaha abo wazatubwira undi tugarukaho, reka nkwibutse ko ushobora guhitamo uwo tuzagarukaho ubutaha binyujije mu butumwa bugufi cyangwa se muri comment. Nitwa Humble JD, ndabashimiye.